Umuco wacu ntugacike, kuyakora amariganje iwacu yo kamuri ku isonga, sugira usagambe shenge umuvugo. Umuco wacu ntugacike, mumpe umwanya njye mu nganzo, mvuge uko niyumva mu ngingo, mvuge nteruye shize amanga, mvuge ikitugize abo mureba kikaduha agaciro mu rwacu. Kuri uyu munsi utumye duhura, kuri uyu munsi utumye dutuza, dutuje kandi dutekanye, duhujwe cyane n'ibimureba, duhanze amaso ibiduhuje. Ndavuga cyane ndatashima, ndarashima ndarandota, ndarandota ndotora iteka, nkatera iteka nturituza, nkatera intambwe mpunga amatage. Erega ndavuga ku muco wacu, umuco mwiza uhora ucumba, ucurera cyane umukiri wacu, ugacumbagira ubudaceba, amacumbi yawo agaca ubutindi. Ni umuco twarazwe na Gihango, Gihanga akaba umuhanga, kuko yaturaze ibimubonye, ngo bitubere impamba yacu, ijye idutunga uko bukeye. No mu bakambwe ntibihatangwa, no mu matage ntibihatinda, inkera nyarwanda ikaba icyambu mu mataba, tugatabarirwa mu matage. Inkera nyarwanda umuco wacu, inkera nyarwanda igicumbi cyacu, gica amahane iwacu i Rwanda, giha amahirwe urwatubyaye, kigaca urwango gitanga ituze. Ibi bitaramo biraduhuza, bikaduhuza bidususurutsa, dususurukijwe no gusabana, dusangira byose tunasaba Imana, dusaba isinde kandi tudasahinda. Izi ndirimbo n'aya mahamba yujwe cyane n'aya magambo, atwaje cyane ubutumwa nyabwo, atunze rwose aba babatunga, atwaje neza ababihawe. Uyu muco ubereye abanyarwanda, umuco wacu duha agaciro, agaciro gasumba amasimbi, bityo ntibatwitiranye n'abandi, ukaba urumuri rutama mu rwacu. Ubwo abatubonye birabarenga, bikabatera kwibaza iwacu, Rwanda yacu igakomeza kwandikandana ibigwi rwose, kandi bitari bimwe by'ibitenzi. Uwambaye ikirezi ntamenya ko kera, umuco wacu urakunzwe, wahuruje abanyamahanga, ubu Rwanda yacu iragendwa, isoko y'umuco nyawo. Umuco ni ishema ryacu, ni agaciro tugendana iteka, ni umurage utagira uko usa, ni igihango tutatatira, ni ukuri niryo shema ryacu. Umuco wacu ntuzazimira, ntuzaceba tukiriho, ujye uhora utamba mu rwacu, ugatera ituze mu rwacu, umuco wacu ugafata icumbi. Umuco wacu ni imizi ishora kure, ni imizi ishora kure ikeza umugisha, ni umurage utagira uko usa, ni agaciro k'abanyarwanda, ni isoko y'imico myiza. Niho dukura uburere buruta ubundi, ni isoko y'umuco n'umurava, ni inkingi ya mwamba mu buzima, ni isoko y'iterambere, itera ituza mu rwacu, ni ukuri ntugacike. Kuri uyu munsi ndashima abayobozi b'u Rwanda, barangajwe imbere n'intore, akaba ifura ifubita u Rwanda, umutoza utazindara, nyakubahwa Paul Kagame. Yafashe intera ku muco wacu, nyina w'umuntu amuha ijambo, adukura mu buja rwose, aradusobanura tugira agasura, aduha intango ku muco wacu. Imyambarire ni umuco wacu, nyina w'umuntu arakenyera akitera, maze agaseruka adasusumira, agasekana iseko izira imbereka, umuco wacu turinda kumwanda. Umuco wacu urakunzwe, mu mahanga sinakubwira, Rwanda yacu yafashe intera, ubu niterwa iratera, igatera ituza mu bayisanga. Abayobozi bacu bafashe intera, batera intambwe ku muco wacu, batubera ivomo tuvoma, bahora iteka bagana igicumbi, ngo umuco wacu ukagira isoko. Ubwo bumenyi turabuvoma, bikadutera gufata intera, ngo umuco wacu udacika, ukaguma ucura ugaceba, agaciro kacu kagatabwa. Munyemerere dukomere ku muco wacu, abayobozi mufate intera, abakuru n'abato bawutoze, uruhare rwacu turuhe intango, dusigasire ibyagezweho. Rwanda yacu izira ikimwaro, oya rwose nikagana amatage, umuco wacu ntugasibe, n'ubumwe bwacu ntibugasaze, ahubwo busabagire mu rwacu. Ndasaba soza ngasaba inama naka ijambo mwebwe mwese mufite ijambo muri aka kanya, dufate intera ku muco wacu. Umuco wacu ntugacike, umuco wacu ntugasaze, umuco wacu ntugacike, umuco wacu uhabwe icumbi, uhora ucumbagira mu rwacu. Reka soze ngana igicumbi, kandi ifate intera ku muco ndeba, ngire ijambo ku byo mbona iwacu, kandi ifatanye namwe abari aha, dukomere ku muco wacu. Yari umusizi w'urwa Gasabo, Nkurerimana Sylve. Murakoze. Abadutse, ngiye kubabwira isoko yo kurama riganje iwacu yo Karama. Ndarata isoko yo kurama, ababyeyi nyababyeyi, bo baturemeye ituze mu mitima yacu, reka tubashime kuko barabikwiye, sugira uratwe soko yo kurama. Isoko yo kurama iwacu iraganje, gushyigikira abasigajwe inyuma n'amateka biraganje, gufasha abatishoboye biraganje, sugira uratwe isoko yo kurama. Isoko yo kurama iraganje hose, gushyigikira sikuru fidingi birakomeje, gufasha leta kwesa imihigo birakomeje, koroza abantu amatungo birakomeje, sugira uratwe isoko yo kurama.
Soko yo kurama iterambere warigezeho, iyo gisagara barasiganira kugusura, kubera isoko yo kurama iwacu wadushyiriyeho, tugira uratwe soko yo kurama. Soko yo kurama turagushima, wowe uzamura impano z'umuco mu cyaro, ubu nta muntu wihererana impano ye afite, tugira uratwe soko yo kurama. Isoko yo kurama ndacyagushima, wowe ufasha abakene, wowe uzamura impano z'abana, wowe uteza imbere uburezi, wowe waduhaye imiyoborere myiza, tugira uratwe soko yo kurama. Isoko yo kurama mukunzi wacu, ngaho niho uje gushyigikira imirire mu kigo, twavuga gufasha ibigo kubona ibyo kurya, nta mwana ukicwa n'inzara ku ishuri, tugira uratwe soko yo kurama. Iyo nibutse ukuntu abana bangaga kujya kwiga kubera kubura ibyo kurya ku ishuri, natekereza nareba ibyo isoko yo kurama idukoreye, ishavu riragenda, ishema n'isheja bikusa ikivi, tugira uratwe soko yo kurama. Isoko yo kurama umukunzi wacu, ifasha kuzamura impano z'abana, ifasha akarere mu kurerera u Rwanda, igendere shenge idufasha byinshi, tugira uratwe soko yo kurama. Kuvuga menshi si ukuvuga ukuri, reka nsubike sinsoje, reka nsubire mu nganzo ngana igicumbi, reka nsubire guhanga ibindi, reka nzagaruka ubutaha, hogoza ryanjye ryaguhanze Rwanda. Yari agato gatozwa iteka kugira urukundo, umwari utamwarwa umwana wo mu batambyi, utozwa gukunda igihugu cye niyo mukiza Nadia murakoze. Umuvugo soko yo kurama uri ku isonga. Muraho neza abashyitsi bahire, muraho neza n'abandi mwese, kuri uyu munsi utagira uko usa, umunsi twakiriye isoko yo kurama, munize akanya nganze inganzo mu rwatubyaye. Soko yo kurama uri ku isonga, sugira usagambe shenge ntugacikwe, ugaburira benshi ugahaza benshi, turafungura tukanezerwa, turya indyo yuzuye tukishima, soko yo kurama uri ku isonga. Soko yo kurama uri ku isonga, ni ukuri uri umutako ubereye abanyarwanda, soko yo kurama anyurwa n'ibyawe byose, ni ukuri uri indatira abahizi, turarya tukanezerwa, soko yo kurama uri ku isonga. Reka nkushime ntumwa y'u Rwanda, reka nkurature mudasumbwa, uri ihogoza ryiza ry'iyaduhanze, uraseka amasaro agaseseka, kubera iterambere riganje iwacu i Rwanda, soko yo kurama uri ku isonga. Reka nkuratire abatakuzi, reka nkushimire urabikwiye, uri ihogoza ryiza ry'iyaduhanze, uwakuvuga si yakurangiza, soko yo kurama reka nkurate, kuko urabikwiye nta cyabikubuza. Soko yo kurama uri ku isonga, ni ukuri uri umutako ubereye abanyarwanda, soko yo kurama anyurwa n'ibyawe byose, ni ukuri uri indatira abahizi, reka nkurate kuko urabikwiye. Sugira usagambe shenge ntugacikwe, dore abana twese ubu dufite impano, turahimba tugakora mu nganzo, twigishwa impano z'umuco nyarwanda, tubikesha isoko yo kurama, soko yo kurama uri ku isonga. Yo Kariza we, uri akariza keza k'iyaduhanze, kuko ubwo buvandimwe n'urukundo tubikomora ku buyobozi duhabwa, kuko ari we musingi w'iterambere mureba, niryo riba tuvomaho amazi afuse. Dore arafuse nk'uko mubireba, muraturuzi ko dutotagiye itoto, n'isagara yacu ntiwadushidikanya, ubujurire n'ubuhanga mu kurera u Rwanda, soko yo kurama uri ku isonga. Soko yo kurama uri ku isonga, reka nkurate urabikwiye, ndacyagushima kuko uri intumwa y'u Rwanda, ndacyakurata kuko uri mudasumbwa, kuko ni wowe ubereye abanyarwanda. Reka tukurate urabikwiye, urasamaje koko nk'uko tubireba, turasamaje nk'amahembe y'inzovu, ni ukuri reka tugushime. Twebwe abana turatangaye, kuko bakuvugaga tutakuzi, ariko ubu ngubu turakumenye, turagushima koko urabikwiye. Reka nsubike sisoje, reka asubire mu nganzo guhanga ibindi kuyaduha, kuvuga menshi si ukuvuga ukuri, kuvuga menshi si ukuyamara, reka asubire mu nganzo guhanga ibindi kuyaduhanze, nzagaruka ubutaha. Reka asubire mu bisasiro by'abasisi gusasa neza, nzagaruka ubutaha. Yari umusizi usiga bagasigara basiganuza, umwana w'amu watangiye ari mu kigo cya EPR Rusagara wa Sebeti murakoze.